twagiye. Reka tubahe ikaze mu mwese batwumva ku murongo w'ijana ya FM Stereo, namwe mudukurikiye muce kuri www.izuba.radio.com, batwumvira mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Iyi ni radio Izuba FM, ndetse abatwumva kandi muduciye no ku buryo bwa internet, uraca kuri www.izuba.radio.com. Njye ni Jean Chrysostome Mahono, bakize udukurikira mu biganiro bitandukanye, badukurikira mu kiganiro Jya ku Murimo, aho tugaruka cyane cyane ku bijyanye n'iterambere mumaze kugera ko, ukadukurikira kandi mu biganiro bitandukanye bindi birimo ikiganiro Peter Hiwanya. Tuba tugaruka ku makuru atandukanye arimo n'amakuru atandukanye abera hiwanyu. Ushobora kutubwira aya makuru avuga iwanyu, uce kuri page yacu ya Facebook ukandika radizwa sa megahertz, ukaduha igitekerezo cyawe kuri posta tuba twashyize ko, ubundi ugakora like inshuro nyinshi cyane, ukatwumva utuje ku buryo buryoshye cyane. Igitekerezo cyawe tukacyacu uce no ku murongo wa telefone mu kanya gato cyane, turabaha ku buryo burambuye byose birambuye ibyo tuza kugura cyane cyane birimo n'amakuru menshi nagiye mbona hano hafi yanjye. Amakuru arimo amwe n'amwe, ikibazo cy'ubujura gikomeje kugenda kigaragara mu bice bitandukanye, ku buryo burambuye nkubwira ko mu karere ka Ngoma mu murenge wa Kibungo mu kagari ka Karenge hagaragaye ikibazo cy'ubujura, bamwe mu basore baje gufatwa abandi ntibafatwa. Ikigaragara ni bimwe mu biteye agahinda ko bamwe babyuka bagasanga amazu yabakinguye mu gitondo batigeze bamenya ngo yakinguye ryari, babacucuye babibye. Ndababwira ibi nabyo bikomeje kugenda bigaragara cyane, dore ko bavuga ngo hari amarondo n'amarondo bakikanga nta n'umwe wigeze ufatwa. Ndakubwira harimo abasore benshi bakiri bato, twagiye tubona benshi bagiye bafatwa. Rero uyu munsi twasanze abasore bagera kuri batatu barimo bahatwa igiti, ariko abenshi baje gutabwa muri yombi. Ikibabaza abaturage baka gace nuko abenshi batabwa muri yombi ariko ntihashira iminsi mike batagarutse ngo basubire aho hantu, abenshi bakongera bagasubira muri ubwo bujura. Toto kubigura ko ku buryo burambuye, ndi Jean Chrysostome Mahabana bakize mu kanya gato cyane.